Si ubu nciye ko mbasize hano. Sha, Prince, usigaye umbeshya. Nkubeshye se nkubeshye? Wari uri kugunjagura ibigori hariya mu rugo, uyobewe gahunda None dufitanye. se bariya ntumbwiye ko bari aha? Njye mbasize hano, nzamutse nirukanka nk'iya ntuzi. Aline. Aka gakobwa kawe kameze. Ndahombye sha. Urampemukiye kureba iki? Si sha Pre, burya ugira tatouage? Asikeka ko mpuye n'insibika zanga mu isantere hose, njye ndi karite. Sha, ndabona ari umuti kabisa. Ubuse wayikoresheje hehera? Ayahora agirayo. Wayikoresheje? Rasita. Rasita? Rasita nyine. Ariko rasita ubu ngubu simeruka ari umubaji. Urese hari ibyo adakora. Buriya Birababaza n'umuntu sha. aramukora. Hoya, birababaza se sha, nanjye ngo Nta bintu birenze, karebaho gutya se bigahita byishyiraho. Tujyeyo ryari? Ubu urabona burije. Reka tuzajyeyo ejo hameze neza. Ko sha, nibyo. Tuzamusanga zira? Ese ndabizi, tugenda ahubwo tugira. Akabonye ariko. Florence, urarebe papa. Hari umusore uri kumaka muno minsi bita Kevin. Urandebera uriya musaza umuntu unyura ku muntu atamuvugishije. Ugize ngo iki? Gira uti muzehe Keve. Man, Urareba ukuntu nyahagije. Sha, kanyu kanyu, ndakumena sha. Man, njye ntabwo njye ufite ibyawe, man. Hano yangiriye. Ntabwo yewe, man, man, so urabona ko utangiye kuma Beta amahero. Aha. Wahaye iki se? Njiri. Iki se? Ipantaro yawe. Kubita. Iki se? Muzehe. Iki se? Uraje umpa ipantaro yanjye. Iki? Iyo pantaro wambaye ni Iyi iyanjye. pantaro se wayikuye he? Ariko we, wigeze umbona iwawe? Mbwira niba hari. Wigeze umbona iwawe? Urampereza ipantaro yanjye. Wigeze umbona iwawe? Urampereza ipantaro yanjye cyangwa ukuremo amenyo? Wigeze umbona iwawe? Urampereza ipantaro yanjye cyangwa? Wigeze umbona iwawe? We pumbafu, genda gake, genda gake, genda gake, genda gake. Kankwereke iki? Ariko sha, ubundi cyangwa ipantaro cya inyuma ntimwubahora. Oya, oya. Yewe. Sha, ngo bagize undebere yuko wowe ugapfa we. Sha, n'undi munsi. Ubundi se urashaka iki? Umva muzehe, umva. Iki se? Basi mbabarira, ipantaro ijyana ariko ibipapuro birimo. Ibipapuro? Aho harimo ibipapuro ra? Ariko ingegera. 100,000 ni sheke we. Ntibishoboka, maze iminsi 3 yose ngendana 100,000 mu mufuka. Andebera enda amabere ya nyoko, 100,000. Nze kugaciye kwegera. Mugiriye sheke. Jyana, nari nkubwiye ngo uture tugabane, none urabimenye. Asa murabeshya. Nawe ugira iryo utwanjye ngo agendere aho sha, murabeshya, nzagaruka. Ese ni wowe? Ariko sha, igihe nakomangiye, iyaba ari ikintu cyiza kunyicira inyuma y'umuryango wese, icyo cyanyishe kare. Hagora iki se? Nawe kisetsa nk'umwana urwaye cy'umuntu. Uri simbwira, ubundi bagenzwa n'iki ndangara? Abandi se bagenzwa n'iki? Abandi bagenzwa n'iki? Ureba aha muha ugiye he? Harya nari ndi mu kukubwira ibiki? Aha ndabyibutse, nagira ngo nkubwire ko ibi bintu usigaye warigize bimaze kungera aha. Bivuga ko ugiye kunduka rero. Ngiye kukuruka ahubwo. Ariko ibyo nibyo byagukuye mu byo wakoraga kugira ngo uze kumbuza amahoro hano. Ibi nutagira icyo ubikoraho, uzaba ureba ingaruka yabyo. Kana amaherezo nayo nayo koko. Ese ibyo ngibyo n'ubundi byakugenzaga aha ngaha? Waturutse iyo hejuru yose uraza nanga ari ibyo bikuzanye. None se wagira ngo nzanywe n'iki? Nzanywe n'iki? Se mvuge ko ari inzoga, nagize ngo byibura uje kunyumvisha n'inzoga nshyashya, waraye wenze nawe ubundi. Ariko inzoga zagatwaye urundi ruhande mu maraso, mu mubiri, nta kindi kabyibuha, nta kabuno, nta ki, ni inzoga gusa ndicyo kaba gatekereza, nta kindi. Mugabo Ariko se mumbwire, ninde muntu muri uru rugo nabujije kubaho uko abyifuza? Koze ndagira ngo ko icyo ngicyo si cyo kibazo, urumva? Erega ugiye kuba intero n'inyikirizo muri uyu mudugudu. Careka kuzunyuzurizaho ahubwo kubera kiriya cyuma, ariko kizampitana kiragahamba. Urakagira Imana we. Ahubwo se birahari ahubwo? Ngo n'umutwaro w'ibigori nazanye ejo nisubiza iyo urikuye. Ahubwo se ukagira Imana we, uyu mukobwa we arahari? Ngaho agiye tutari hano twese, wigeze wumva mbwira aho ugiye? Agiye. None ko numva uri mu kuntura umunabi, ninjye wakubwiye ngo yahuze kiriya kibura agasa n'icy'icyuma? Ariko Mana yanjye, noneho ndumva no kuka gake nari mfite ugiye kukamaramo. Aha reka ndebe, ariko sinzi rwose, sinzi. Nzanira nirire. Mwaramutse. Mwaramutse. Nyine urabona nabashakaga. Ngufashe iki? Noneho nta kibazo nari mfite, mvuye kureba umukuru w'umudugudu ndamubura, nta kibazo arashaka kubagezaho. Gusa ndacyategereje ngo umbwire ikibazo ufite. Nta kibazo mfite, mugire umunsi mwiza. Ariko Mana we. Ariko uretse nkubwire Kanyo, nkubwire ukuri gutura amatwi. Amafaranga wataye mu nzoga iyo uza kuyabika ntabwo uba ugikodesha. Ese nkubaze muga, ubugira ngo nze uzinkope ubundi? Cye wavugiye. Wajya uzimera ubundi. Ariko sharika nkubwire, barakubyaye ngo nkurere? Barabyaye ngo nkurere wowe? Wakabimenye se? Ariko si uyu mugore we, iyo mubwira ngo ndashonje agira ngo ndabuze ngo ndahaza. Jemima. Umugore n'umwana wundi koko. Iyo nkubwira ngo ndashonje ugira ngo ndabuze ko mpazi. Ariko si umugore. Uwima. Uwimana. Ariko se nagira ngo nkubaze, ibyo twavuganye wabikoze cyangwa ni bimwe byawe? Erega nashanze byashize. Eke? Byagiye. Ibeshye se. Yewe. Ngaho kira. Bindi nasanze umukobwa wawe yabitanze byashize. Ariko uwo mukobwa untangira ibigori Hereza. Wanyinishaga. Ariko ntibayoberwa ko ngiye kurya. Ninde ukomanga? Ure, noneho uranyica mana. Murarya ibigori mana. Ihangane rwose. Gahunda twari dufitanye ubwo ntayuzi. Ndumva ntacyo bikora. Telefone se tusimbuka mana nkirahunga. Mana, uzi ko nge tatuwaje yane paralysé. Ubundi rasta ari he? Rasta nawe ariko ntibyasize ku kazi. None turabigenza gute? Sha, nanjye naba nkubeshye, ariko ngewe ukuntu mbyumva. Wowe ugende uryame, ejo nubyuka bizabyashize. Numva nta bikiri kwa kundi bikiri ibibazo. Wongeye uryame uzabyuke ejo bundi bizaba byashize. Na wa mujama twazanye hano ngiye akaboko kose kabaye paralysé. Bite sha mupagase wa rasta. Sawa. Rasta ari he? Sha, rasta nawe ariko ntibyasize ku kazi. Ahubwo se washobora gukora iki? Cyahese sha, ni paralysé nyine. Ashobora gukora iki? Bakora iki? Twigendere. Mwabyiye niba ari tatuwaje musha nayibakura kandi njye nanayibakurira kuri make. Ibikoresho ndabifite byose wana nayibakurira. Ni paralysé. Angahe se? Ntago menda ni make cyane. Yaya ni nakoreyemo press ugabanyijemo aka kabiri. Ibyo bintu ko mbishishara. Ni paralysé nyine. Uzi. Reka nkorere mwana. Kabisa rwose reka badukorere. Sasa muye muri aho gatoya ndaje. Niba ukora neza ariko Iki. Bari kuvuga iki? Wowe yiyunguza urabona afite abakiriya mu hano benshi. Yunguze wowe ubucomotse ubuciye ahubwo ejo uzaze kare. Nzakugurira cya kigage bita kabakabahinge. Niba ari uko bigenza, ubwo tuzahora niba yamwe kuririmba. Ubu byiteguye kuko ibintu byo kugira mwagira abantu paralysé ibi ntabwo bishoboka. Ibi ntabwo bishoboka pe. Kandi umenye ko nzagaruka vuba. Ndandeba iki se amahama? Prince we. Singira uburote sha bantunganyije kabisa. Uraje waka. Uzongere kujya unyiryaho. Muyobo ko wiruka cyane sha. Wibivuga we. Do. Ibi bintu urabizi. Paralysé. Hamwe abana ubundi ibyo mwigize ni ibi. Ni paralysé. Uko byagenze rero. Hano haruguru. Hari iki cya kindi kibise cya rasta. Uwo. None afite akandi bakorana. None ikibabaje sizeho igisaza n'undi muhungu bayiga. Abantu dore amaboko yose babyuje ibi bintu none ikibazo. Urubyiruko rwose ruri mu mudugudu ruhita rufatwa. Gake muyobo gake. Ibi bya biteye ikibazo mu mudugudu. Mu mugire kuko amazi urubyiruko. Okay, ibyo ndabyitaho. Waba umfashije. Genda nari ibi. Ikibazo ariko byose. Karitsiye zanjye ko zahindutse kogereza si ikintu ababyeyi ariko reka nze mbakoremo akazi baraje bambura ikise ariko se shapo kuki utambwiye kubidana gutyo baniha nko Sawa mujya munzanira abakiriya muzagaruke. Amba mbese. Abakiriya bose mujya mubazana buriya nzajya ngura n'akantu nta kibazo. Pure uzi ko biryana no mu bwonko ubu nibwo mbyumvamo. Erega hiti iravuna. Uzi ko babitora. Reka nkutsindagize.